ubunani muri Samsung 250 ubunani hehe muri Samsung 250 ye winyindi ariko mbwi muri Samsung 250 ngwino agura iPhone ebyiri wongizwe smartphone ya gatatu hari kandi Samsung Galaxy igura make munsi y'ibihumbi ijana uretse nibyo kandi uranahabwa n'izindi impano nyinshi zikwinjiza mu minsi mikuru n'inshuti zawe uhitinda kuko Imana ari mu cyumweru kimwe gusa kuva tariki 24 Ukuboza kugeza ku ya mbere Mutarama ni mudusangi mu mujyi wa Kigali muri City Tower Gisimeti na Giporoso ndetse ni Musanze mwatubariza kuri 0788 31 98 91 Reka tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe uyu munsi turi tariki 15 ukwezi n'ukwa mbere umwaka n'2024 nje Patrick Maisha Magarambe Theodore ah Theo wiriwe biwe neza amakuru meza cyane meze neza cyane ndabona ukeye Eh? Ndabona ukeye. Eh? Ejo twakoze akazi kenshi. Ejo? Wari wananiweze? Eh, ejo twakoze. Nabona gimitsi yareze. Twakoze akazi kenshi na Samsung. Ngo ni iki? Ni Samsung? Ni Samsung. Ese Samsung. Yita gute yayi. Ye kumera nga wa munyarwanda buzanya ni Samsung. Katwe ikomereze ni Samsung. Samsung 250. Siyemo mukirigito rurimi. Aha. Icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora like kugira ngo uje wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Teo uyu munsi turi kwa mbere. Turi kwa mbere. Tariki ni 15. 15 wasigaye iminsi 5 kugira ngo President Tshisekedi arahire. Arahire. Manda ya kabiri yongera ku Manda ya kabiri agiye kongera kuyobora Kongo. Kuyobora Kongo mu byukuri nyuma y'icyiswa amatora ni icyiswa amatora ariko noneho umva niba turi bugaruke kuri proclamation y'abadepite yateje ikibazo gikomeye muri Kongo cyane mu burasirazuba bwa Kongo umugabo nawe yuri kurira my god ibenshi ari no game mu bitaro yagurishije inzu agurisha imodoka agurisha imirima waratsinda amatora none byose yabivuze ahubwo se icyo ndi kwibaza ubwo kugurisha inzu kugurisha imirima yumvaga ari wo muti ariko hari n'abari barijeje yuko bazatorwa ariko biranga birangira ntago byoroshye ntabwo bizora umugabo nguye arimo ararira Gufere magadi. No. Para. No iwe nyine se. Doruyo. Ngo amazi gihe. Ngo amazi. Wowe naramubonye amazi gihe. Ako so uyu wenyine. Ni benshi mayi. Ariko bivuze Baba! Baba! Yesu ni peuvumirivu. Ahubwo ikintu kiriho. Bari kubabyina ku mubyi. Sika. Ahubwo mani bera mama comédie beza. Ati baba Yesu nipe uvumilivu ari nabana mai twarababwiye mujinya wisha abadepite batsinze twarababwiye turababwiye tuti kwicama ibice muzicuza muzicuza none uyu munsi mu byukuri urebye ibiri kubera mu burasirazuba bwa Republika ya na Demokarasi ya Kongo bisa nkaho witwa uvuge Kinyarwanda wese yabo mutwa yabo mututsi
ya umuhutu mwese mwashizwe mu gatebo kamwe twagiye tubabwira icuro nyinshi bari kuvuga ngo akanyu kashotse twagiye tubabwira icuro nyinshi turabwira tuti mu byukuri ni ikibazo twaravuze tuti ejo bazabahinduka ibi ni twabivuze twaravuze ati ejo bazabahinduka none ikintu kiri kumbabaza ni kimwe ariko da ni wo uvuga ngo aracyari byiringe sinjye nihebe ungeze kuri zero ujya wiheba ngewe reka kuri isi aracyari abagabo nyabagabo kandi hari n'Imana ngayo nguko rero turaza kugaruka kuri iki kiganiro tunagifatanya na nuko byifashe muri iki gihe reka tuyigire muri update ni byakiro ntago byoroshye muvandi byakiro kabisa ntago byoroshye gusa ikiriho ategerejwe imirwano mu burasirazuba bwa Kongo atari ya mirwano yo guseka cyangwa se ukavuga uti ndarasa musa imwe birangiye urumva kuko umugambi urimo gutegurwa hariya usa nkaho ibintu biri kujya ku karubanda urumva kugeza magingo yangaya side kivu noru kivu harimo umugambi wo kwirukankana abavuga urimo rw'ikinyarwanda bose noneho iturufu igiye kubaho nuko buri wese batiyumvamo bazajya bamwita iki intasi ya M23 urumva nananga Alliance Fleuve Congo nabonye banasohoye ikirangantego niba wenda atari bya bindi bya social media inama zigenda ziba mu dusiko hirya no hino nuko abanande nabashi baba extremiste nako tuvuga bose akazamo abapfurero ababembe abahunde abanyanga kuri ubu bashaka ngo barebe uburyo bahuriza hamwe icyo badashaka n'uwitwa iki uvuga ikinyarwanda urumva uva bivuze ko bose babashize muki mu gatebo kamwe kandi impamvu twaherembere tunabivuga turabati bazabahinduka nuko muri proclamation yari unabonye avuga ngo ni gute muri miliyoni zirenga 5 z'abavuga ikinyarwanda hagize hatya akaburamo umudepite bivuze ko banze bene babo bakajya gutora se abandandi banze bene wabo bajya gutora abandandi bivuge se bo ko batatoye cyangwa ntabwo batoye cyangwa se numva ngo rucuru na masisi na nyiragongo ko tuzi ko hari ibice byatowe kandi bakabara niyamamaje byagenze ute so oya biyamamaza batiyamamaza abandi bandi moko bose batuye muri utwo duce ko babonye abadepite yego turi muri update ubwo twashaka kugira ngo tubagaragarize udukoryo turimo tubera hari ariko dushingiye ku kuba hari ubwoko bumwe bashobora kwamagana abavuga ikinyarwanda reka twinjire mu mirwano kuri uyu munsi iriwe hagaragara abasirikari benshi bagenda mu mihanda mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Nyiragongo arabavuga yuko hari abasirikare kugenda bongera mu bice bitandukanye biri ku murongo w'urugamba ikindi nanone nuko kuva mu gitondo saa 11 habyutse inta amasasu abita kumuremure ni mu bice byaza urabona reka mu bice byaza karuba urumva
ubwo mu bice muri mu bice bisa nkaho bimanuka hasi ku muhanda za Kiloch za ari Kiloch na Ishasha yego aho hose humvikanye amasasu mu masaha ya mu gitondo habayeho kurwana urumva yego uko kurwana kwamaze nk'isa imwe n'igice abarwanyi bae 23 bahangana n'aba FRDC gusa icyaje gukurikiraho nuko M23 yabasunitse ariko nanone basubira inyuma sinzi ni imipango ya gisirikari ni imipango abaseke burya nta muntu ujya mu byabo ngo afite kubyivangamo ariko ikigaragara cyo bishoboke kuba M23 ifite ibintu nayo itegereje amabwiriza kuko kenshi yo baje kubatera bararwana bakabirukansa barangiza bakunya bakagaruka inyuma sinzi impamvu sinzi ikibazo enda ni strategie militaire kuko nejo bararwanya hano bita inyamirazo niyo zanyabibwe nafi za kagundiyo urumva nawo hiri yo hirya za kagundo babaye nk'abakozanyaho na FRDC abantu batwumviye tuvuze FRDC humvikanemo abaserikari ba leta na ya mitwe yitwaje intwaro ya FDLR harimo nyatura harimo APCLS nabandi nabandi yes ikigaragara rero ni ibyo ngibyo isake naho amasasu nta aravuga ariko ni ba defasinge ni bagenda imbere ariko amasasu yo aravuga cyane kuburyo abaturage bahariya bahora bikoreye udutwaro mu mugongo ni nagiye nagarutse gusa harimo amaze kuvuga bakavuga bati nibashobore bagire gute batere tumenye ko ari leta cyangwa tumenye ko ari iki ari M23 ituyoboye urumva niyo mpamvu uyu munsi rero muri kariya gace bikiri mu mayobera kubera ko bamwe ujya kubona ukabona uyu munsi bateye bamwe nibiruka nkije abandi abandi bagumya abakurikiye abandi bakagira gutya bakagaruka inyuma urumva rero nguko ibiri kubera muri Kivu y'Amajyaruguru umujyi wa Goma wuzuye abasirikari kugeza uyu munsi umujyi wa Goma umaze kugira abasirikari hafi 2027 utabariyemo abazalendo abasirikari 2027 bakikije umujyi wa Goma ni benshi ni benshi cyane kandi byanze bikunze no kuvuga ngo muri uyu mujyi wa Goma harimo iki harimo ikibazo cy'umutekano muke nubwoba sibyo arya prison centrale ya Goma ya Norukivi bahagana niba ruguri isoko rya Katindo waruzi ko igiye kwimuka nzajye imasisi mara yubatse masisi wubatswe prison abya ruzi masisi barayimura barafite na byayo byabantu benshi hariya uwo bita Constantin maragurishije hariya hari prison Katindo aho yake Virunga ni Virunga sorry yego noneho ari kibanza kiri hino yaho kinini cyane gifatanye na prison barakigurishije bakigurisha abanyemari bashoramari noneho akazagenderamo niki na prison urumva uyu munsi prizo bagiye kuyubaka ahantu bita mu urabona mu kimoka hejuru y'isake ni muri teritwari ya Masisi ubu bafite leta ariko M23 bari kurebana ni nk'ari ahiri none babwiye abaturage abari bari muri ibyo bibanza n'abagore b'abaserikari b'abapolisi banga kuvamo ku buryo mu minsi iri imbere bashobora no kubakuramo ku gahato urumva magingo yanga yariho ngo niho bashaka kwimurira iki imfungwa nibaza uburyo bazimura imfungwa mu rometero bibiri
urumva kilometero bibiri na hano M23 iri nizahita ibabohora. Cyangwa bwace ya nafashe bataragenda nabyo birashoboka byose birashoboka byose birashoboka. Yes. Aha. Kongo ibifashijwemo nako iri gutereta Saudi Arabia. Arabia Saudite. Yuko yabafasha mu impunzi zo muri Gaza zikaza muri Kongo. Ndetse ko nyina wonye wenda waba ari umugambi bari gutekereza ugoranye kuzana ibyihebe. Noneho bakabaza nango bakaza kubatura rucuru na masisi. Ibintu byanze barafite se banza umve se ibintu byanze none ngo niba bazana rucuro na masisi ngo amahanga ngo bazaba batsiritse mu 23 ku buryo ngo amahanga atazongera kwemera ko habera intambara kubera ko bazanye iki impunzi uravana impunzi mu mirwano yizana mu yindi mirwano aho natwe niho twibajije bari muri diri ikomeye ngo baziyemeza bagatangamo n'amafaranga menshi ariko ngo icyo kintu kikaba mu rwego rwo kuneutralize iki M23 n'umva icyo kintu kizashoboka izo ni inzozi izo ni inzozi inzozi ni impunzi ubwo yazo tuzakwemera ya muri Nyiragongo abyutse amahoro ico bitandukanye byaba ibifitwe na M23 cyangwa ya leta abyutse amahoro uretse ku muremure nimushakiye rimwe na rimwe haboneka amasasu ya hato na hato n'ahandi hose nta kibazo rwose ngo ngaya yangiye muri Nord Kivu katwamamaze nitumara kwamamaza tunyaruka muri Sud Kivu no muri Kongo muri rusange no muri Kongo muri rusange. Ganiduka Samsung 250 ari mu mujyi wa Kigali gusa siho bakorera gusa muri Samsung 250 nitwe ba mbere twigerera ku nganda za Apple Samsung n'izindi tukabagereza mu Rwanda ibikoresho bya electronic bya original tubafitiye telefone za iPhone z'ubwoko bwose na smartphone za Samsung hari smart TVs mungano zose kugeza kuri za zindi za rutura computer turazifite gas cookers nabyo turazo turazifite imashini zifura amafirigo kamera z'umutekano n'ibindi niba wifuza kutuvugisha cyangwa gukora komande sura website yacu ariyo www.samsung250.com imbuga nkoranyambaga ni Instagram samsung250 Rwanda na Twitter ni @ samsung250 rwa na Facebook ni samsung250 Rwanda cyangwa duhamagare kuri 0788 31 38 91 by'umwihariko mudukurikirane kuri YouTube channel cya twabashyiriyeho ya Samsung yitwa samsung250 aho tugiye kujya tubagezaho amakuru ajyanye n'ibicuruzwa byacu amashusho yuko bikora n'uburyo mwabibyaza umusaruro Samsung wadusanga i Kigali kuri etaje ya City Tower mu muryango wa 18 arebana n'ahahoze agastasiyo ya ruguru TDMIR Gisimenti ni hamwe na Mango Forge cyangwa Equity Bank ugiporoso ni ku maferuje hari umuhanda ujya i Kanombe na Kabeza mu gihe Musanze ari ku muhanda ujya muri gare ya Rubavu hose harangwa n'icya n'ibyapa byanditseho Samsung 250 yego Theo wakomeza ukajya muri side ya urakoze cyane mbere yuko ngera muri side gako makuru nateguyeho makeya reka ture kuri inkuru iri gutangaza abakongomani benshi cyane mu badepite 215 bose nabakasaye Ako ngo ishyaka rya Vitali Kamere ni naryo ryakurikiye UDPS mu myanya kubera iki se y'abadepite sinzi kuki gatumba atakurikiragaho hanyuma Kongo uzi kufita moko 450
bivuze ko aya moko yose amenshi yabuze abadepite kandi abangaba ni bamwe twavugaga mu muri Noro Kivu, Sud Kivu, Zaituri namwe hakomoka bari aba abonono na ndi moko iyo nari ni hereye kuko nabonaga ari inkuru iri Aline hanyuma rero tukiri kuri ibi by'amatora nakumenyesha ko uvira hari abantu bafite umutekano muke abantu babantu bose wabonaga bagiye kwamamaza Gisaro bari batangiye gutotezwa hari umugore umwe uri kwandikirwa message ndetse yanahunze kubera ko ngo iwewe niho havugiraga za zile za mikro zaho parallele zimwamamaza none babitakwira nabandi bavuze ngo agomba guhigwa ngo akishwa hanyuma ibukavu umuhanda uva bukavu gana kwibwe cy'indege cyakavumo wafunzwe irango rayibona abaturage batsinze ibiti nta muturage ushobora kujya yongoze gufata indege kubera ko byatewe n'umujinye bafite bw'ibyavuye mu matora uko basanze nubwo twavuze abasha ariko nabo ntabwo benshi babonye amajwi baravuga bati mupaka uyu muhanda iki kibuga cy'indege turagifunga kugeza igihe aya ntabwo bari kubyita ko ari amatora byitse nomination banomye abadepite tukibonamo natwe tugomba kugira igihugu twibonamo twese hanyuma toujours turi muri abadepite witwa depite Misare n'uwitwa depite bitakwira bamaze ku gutangazwa ko aribo babaye nome Misare soko numva so nkawe ifite izina ryirimo depite Misare wa niza uvira na zaremera aho ngabo bose nababitakwira ejo mu gitaramo bavuze ko icyo bagiye gukora cya mbere uno kwirukana umunyarwanda wese wari usigaye muri kariya gace ka Kaminembwe umunyarwanda bashaka kuvuga sundi nabavuga muri kinyarwanda nyine haba abahutu abatutsi abatwa bari mu kariya ka gace ariko mu twabashe kuganira yatubwiye bati nabo nabagabo ntabwo bazapfa nubundi ntitubabaye kubwa impuwe zabo tubabaye kubwo Imana yaturemye Ntambara icopo imunsi nanone icopo bari aba bambololo bongeye guhangana na leta haguyemo abantu batanu n'inkomere nyinshi cyane kugeza mukanya isasaba intambara yari ikomeje tunyaruka ikinshasa imyuzure ni myinshi cyane ndetse ubumenyi bw'ikirere buravuga ko batarebye neza batuye ku nkengero za Fleuve Zaire Fleuve Congo bashobora guhura n'ikibazo maisha rero hari ibindi abandi bagiye bavuka bari yabinda se tubitarye ni bigarasha hari none wavutse yitwa Muragwa ngo ari kwishimira ko president ayishimiye ngo yangu Rwanda ngo nawe yifatanije nawe ikindi kigarasha kiraho ngari ku kidafite 12 gusa nagiye menya amateka ye bamwe banavuze ko ashaka kuba afite ikibazo cyo mu mutwe yari umuhanzi w'indirimbo ejo nkundi biramunanira batangiye kuba umuhanzi w'ibitutsi ya tukakomeza n'inkuru nyamukuru ubundi mu misozi miremire kugeza isa nta gikuba cyacitse kuya ku gashinyaguro kaba membe n'abapfurero n'abanyintu abwira bati akanyu kashobotse kuba mutabonye umuyobozi numwe bati mwitegure ko n'abadepite bo mu maprovince nta numwe muzabona ngayo ngo uko twakomeza icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo uje wakira ibiganiro byacu bya buri munsi teo reka dukomeze n'ikiganiro cyacu ese mu byukuri mbere yirahira rya president wa Congo Antoine Felix Tshisekedi ese ibyo Corneille Nanga
cyangwa se ibyo abandi bagenda bavuga yuko ashobora kuba gatogo muri Kongo bitewe na resultats za amatora nibindi nawe niko bibona sinyenge nyine umuntu wese ureba neza kandi akareba kure ubona Kongo twagiye tunabivuga ko hari umwijima icyambere ari isanganiwe ikibazo kimiyoborere itabereye abakongomani bose bivugwa ko aho yabasanze hanyuma rero bati kuba yari afite imiyoborere mibi ubwo nyine yakiriye mekanisme zose zituma abo munyagitugu atanagishoboye neza hazamo kwica batavuga rumwe nawe kubafunga ariko mbere y'ibyo byose uzirikane ko hari n'amategeko yashatse gucishaho biramunanira biriya bya le loatani tiani nakiriya bita ngo na kongolite kuko yarebaga abantu bose bazahangana bamushaka kumutera ubwoba bose abagira ba abanyamahanga yangwe cyora kibonye icyo ngicyo kiratsindwa gitsindwe rero ashira noneho imbaraga mu kurwanya M23 yagombaga kuganira nayo iyo turufu rero isa nariyo yamuhiriye nubwo atatsinze M23 uko yagiye mu ndege mu mahanga yose arabyumvikanisha icya gatatu ategura igisa n'amatora Dadi nabonye televiziyo nziza kwa Dode Diemano wayitugurira nabana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi kwa Dode Diemano wahasanga ibikoresho bya elektronike by'imvaburayi hari water dispenser gas cooker amaradio televiziyo ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'Iburayi wahasanga nanone frigo amagaze y'ubwoko bwose kandi uguze gaze bayikugereza mu rugo ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box bafure kubakeneye umuziki imashini mesa rice cooker blender microonde nibindi iduka Dode Diemano warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati ahateganye n'isoko rya Gisenyi ku igorofa rya Unity House waduhamagara kuri telefone igendanwa 0787 77 63 68 gana iduka Dode Diemano urasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza noneho rero maisha azenguruka isi yose agenda asobanurira ibihugu akoreshwa amafaranga ategura amatora igisa n'amatora azi neza uko bizagenda uyu munsi ari amatora buriya si yateguraga ahubwo yateguraga abadepite buriya lisite ngo yari yari kuva kera twakubwiye ko yibesheje ubundi nimero ya 54 atarigeze yiyamamaza ariko asohoka kuri lisite y'abadepite batsindiye amatora kandi ngo yagumyeho n'umukasayi ariko reba kuntu umuntu ntiyigeze yifuza kuba umudepite kuri lisite izina rye rirahageze aratowe ikindi cya kane nakongeraho akereya ideoloji mu rwego rwo hejuru y'urwango yiyita umuzalendo akereya abazalendo uyu munsi ubanza abazalendo batabonye n'umudepite n'umwe nabonye bari kubashinyagura batari ko abazalendo umwamwirutse inyuma ko nta n'umudepite twabonye w'umuzalendo akereya babitakwira azana abantu bamwe abashira kuntuza none habonye ya trufu ya mbere ya Rwaciani iri gutsindwa na Kongolite azana bamwe arabakurura bari bashonje bari bavuye muri za gereza abashira ku ibere fata nka Vitali Kamere yavuye muri gereza n'umunyenzara fata nka uriye warufungiye barahe Jean-Pierre Bemba yego amuhaye akazi vice premier ministre fata nkuri ya wundi wa RCD KMR ngo ndikumwibagirwa mbusanya mwisi nawe aramwiyegereje icyo gihe rero bamwizeza ko bazamufasha
kwiba amatora kuko nabajura ku rwego mpuzamahanga nibyo byakozwe rero ibi ngibi kuri njyewe kuko wari ubibajije nta gitangaza kirimo ahubwo tuvugishije ukuri namahirwe kuyita umwanzi niba uyu munsi ibyo byose byarimo bikorwa nanga nawe akabashizeho iri alliance Moise Katumbi abaturage bakamugaragariza ko ari we wenyine babonamo agakiza ka Kongo bikaburizwamo uyu munsi bakaba babuze noneho n'abadepite uyu munsi umunsi ku munsi aba ofisiye benshi bakaba bari gusanga nanga uzima mu ndi guseka uvuga ngo aba utubo bo muri masisi bari gushkwana bari kuvuga bati ngo abayobozi ba komunote utu ngo bagiye gukora kampanye mu yandi moko ngo niyo mpamvu batatowe abandi bati abandi batanga ubusobanuro uburyo baduteranye mbere nako kageni abandi bati mwanga cucungo yari ngo yaratorwaga bakavuga ngo yibye ngo yibye amajwe ngo none mwebwa ngo iyo kopi yarabananiye kuyikora urumva none ugeza amagingo yangaya komesa ndabona ibintu bitoroshye yes ashize abo ngabo rero abadepite liste yarasohotse uko yabishakaga nayo nkumenyeshe ko maheshe ibintu abantu bari kubirebera hafi ariko kuri we ni ibyago nubwo byita amahirwe niba ari namahirwe navuga ko ari serumu namahirwe y'igihe gito cyane kuko nta mahoro agiye kugira abadepite bagiye kwigendera umudendezo n'ibyishimo n'umunezero bamuririmbe bamutake ariko nubwa mbere mu mateka ya Kongo kuva yabona nyuma y'ubukoroni habayeho ihezwa ringana gutya mu moko kaduhere kuba muri est kuva kuri ba mobutu uko tubizi ribuka babisenga imana babonye imyanya ikomeye yego uribuka ba wakabuba warwa kabuba uribuka ba gisaro gisaro le père uriya bahawe imyanya ugeze ejo bundi muri afdel abavuga urimi rw'ikinyarwanda bari bafite imyanya ihagije kugeza muri RCD yararangije babona n'umwanya wa perezida wa repubulika no mu gisirikare kwa rugo kugeza no kuri kabila nuko byari bimeze uyu munsi boss buriya ntugire ngo n'abadepite gusa bafite ikibazo yahereye mu gisirikare agenda kuramo kandi bibuka agera ibuvira ko yavuze ko umwanzi azagenda avanamo umwe abo yavugaga ntabavugira ururimi rw'ikinyarwanda uyu munsi rero umugambi we watangiye gushyirwa mu bikorwa sinibwira ko nubwo buriya dufate nka gisaro gisaro wabonaga afite plan y'imihanda n'iki ikomeye cyane wenda ashobora kumusubiza ku mwanya w'uminisitire ariko kubera pressure y'amahanga ntabwo mukunze nubwo numva ngo bariganye niki alors ku ruhande rukomeye maisha ku muntu urwanya Tshisekedi ari kugenda muha inzira nziza yo kumurwanya neza tekereza ko ariko na wenda na nagerageza kumva ikibazo warumbaje kuri njyewe kugeza amagingo yangaya sinzi wenda niba twazabikora ikiganiro kwacyo tugahamagara wenda abasesenguzi ariko ikigaragara nuko asigaye amatora y'abadepite provinciale urumva deputation provinciale nizembaraga ibifite ku buryo wenda bazabashyiramo tubyemere abo baseninga nabandayishimiye urumva ashobora kutabashyiramo nkuko batanabashyiramo urumva ahari hari imbaraga deputation na ko provinciale yabifite nazo uzi impamvu
reba bakiriya état de siège navuga ko ritangazo byaje mu gitondo ba député provincial ba n'urukivu ari cyo bigeze bakopfora aje guca mu gitondo basanga babakuyeho bararuce bararumira bararuce bararumira sibyo aba ba province nyine wibuke toujours ko erega Congo ifite ama province ariko ntabwo ari leta zunze ubumwe za Congo utuvuga ngo buri province irigenga ngo leta twumva ngo leta zunze za America buri leta irigenga none bakaza kugira gouvernement central ni province nyine mu gitondo president Juka batwe singushaka toka pale bari aba provincial bajyaho batajyaho buri ya député national uje muri siège hafatirwa ibyemerero bikomeye ibyo bafashe ntabwo abangaba baza ngo babivugurure niko ndegereza urumva abangaba ni nkanuzi sinzi uko nabita ni ubuvuga ise bukora uyu munsi abandande batambutse ari barindwi nimo mbireyo oya aho ngaho sibyo aho ya bose n'abandandi yaba mu mujyi wa Goma bose n'abandandi yaba Butembo n'abandandi yaba Beni n'abandandi kandi bose ni muri Norukivu muri Norukivu wibuke ko nanone guverineri ashobora kuza ari umundandi urumva cyangwa se état de siège nayo ikagumaho kugeza uyu munsi nta urateganya yuko état de siège ishobora kuvaho kuko état de siège iri gufasha president Tshisekedi muri intambara yo muri est urumva kuko yetaza kuba état de siège buriya hagombaga kugera gute hagombaga kubya bapanga kujya gukora operation cyangwa n'iki byose bakabangamirwa kubera ko province yobowe n'iki ni gisivi urumva ariko uyu munsi uwo bari bujyane baramujyana kubera ko igisirika nicyo kiyoboye kugeza hasi abandi bagacece bafunga kinyo none uvuga ngo hagiyeho ubuyobozi bwa guverinora ngo gisiviri kubwa muri province bashobora kubabangamira mu mugambi wabo kugira gute wo kurangiza abavuga ururimi rw'ikinyarwanda nanone turebe kabine zose avuga ururimi rw'ikinyarwanda urimo kugeza uyu munsi territoire ntavuga ururimi rw'ikinyarwanda urimo yaba Beni yaba Rubero bose n'abasirikare n'abapolisi yaba Nyiragongo yaba Mairie de la Ville de Goma irimo ama commune akarisimbi nka mikeno akaza n'izindi urumva bose n'abapolisi n'abasirikari akaza no province ki guverineri akabiki umusirikare kongerezwa n'iki n'umupolisi ugeza amagingo yanga muri abo bari muri administration bose nta muntu uvuga ikinyarwanda urimo usikindi kintu bisobanuye Tshisekedi nkunze kubigarukaho afite pura y'amacakubiri ari ku rwego rwo hejuru kuba yazanye abandande ubundi abandandi dukunze kuba kwa muri granor tribalisme niyo tubaziho bafite tribalisme ikomeye cyane uyu munsi abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bahejwe muri leta yego aba noro aba na sidikivu ashobora kuvuga batari ko reka aba bahutu n'abatutsi nibashaka bazihuza uko deja Nyiragongo ntituyifite rucuru ntituyifite hafi yose ni igice cy'amasisi ntacyo dufite kandi abo ngabo naho ngaho ni iwabo akagira ngo abateranye ibe guerre civile ariko ibyo twaranabivuze ibyo twarabivuze igihe kinini tubivuga muri Sud Kivu ho byaratangiye uzi ko andi moko yose yihuza ababembe abapfurero abavira abanyina byo ni ibintu byatangiye kera arashaka kugira ngo noneho urabona president ayishimiye yegereye hariya we azajya abana n'amafunzi ajye kubafasha tekereza ko ariyo turufu ihari
ariko yibesha ikintu kimwe azirikane ko nubwo ataba atabagize abadepite urebje mu bundi buryo bwa politike iri ku rwego rwo hejuru nanga yaravuze ati na uriye ntabwo gifite ese ni nanga bivuze nibisimwa ntabwo gifite uburenganzira bwo kandagira amasisi kuko ntabwo ari ubutaka ntabwo ari ubutaka buri kuri Kongo ariko ntabwo nta burenganzira bufite uyu munsi ejo nejo bundi ushobora kuvuga batari ko turi 60% reka dukubite na goma naje birashoboka kandi ntekereza ko aba bahungu baba bahutu baba batutse bafite experience par rapport n'abandi ni ntuzi iyi goma nubwo birirwa bavuga ngo abandande bahari ni bake binavuga ngo nabakire cyane nibyo ariko ntabwo barusha arabandi arabavuga mu kinyarwanda babakire bari hari hari nabashi babakire bari muri ntuzi ntabwo ari abandande gusa ini fwa bikomeye bishobora kwivanga no umujyi wagomba bakabirukana no kuvuga ngo ikintu kiriho impamvu twagiye bigiye muri guerre civile yego impamvu turiho tuvuga ibi ngibi kuko si ubwa mbere abanande n'abahutu barwana urumva mu minsi ishize muri 2021 2020 aho bita za kihisi na buhene ni mu marembo ya goma hano haruguru usa nk'uwerekeza za muri nyiragongo yes habaye intambara ikomeye intambara yajemo n'abajiyeri bari abagare de president republicain urumva irakomera bamwe baravuga bati hajemo na FDL ngo ifashe abatu kurwanya abanande ariko byari biturutse kuki biturutse kukuba bapingana bavuga bati mwebwe mwaje kuri ubu butaka ntibwari ubwanyu ubwo nabo tubabwira abandandi baturutse muri za Beni baza bacuruza bagere urucuru bavira urucuru bagera mu mujyi wa Goma urumva batangira kugura niki kugura bwa butaka yes baza kuba bakire barushira ingufu iki abahutu urumva asigaye bamwe baratambutse bamwe bica abandi haba intambara ikomeye kugeza kuri uyu munsi iyo ntambara ikirangira twarabibonye hejuru za Beni hirya ujya za muri Ituri abahutu bari baravuye imasisi baragiye gushaka umurima ngo imirima ngo bahinge barabisha asigara abana b'impinja umugabo yarishwe umugore yarishwe urumva abana bari hejuru y'imyaka 5 barishwe urumva muri imyaka 2 ishize none uyu munsi abo bana meruka hari umubikira umugira neza wabafashe barabuze uburyo bana bazana hehe iwabo kugira ngo byibuze abazane mu gace kiwabo bareho uburyo bagira gute babarera kuko icyo gihe ndibuka bavuga ko kuri wa rouge international cese ishobora kuzagenda ikajya kubazana wenda ntabwo nongeye gukurikira amakuru kugira ngo ndebe niba aba bana barabazanye urumva yuko ni abantu bafitanye conflit d'intérêt ishingiye ku butaka ishingiye no ku mateka ishingiye no kugasuzugura urumva none uyu munsi wigeze kubona ubona mu munyandiko bamwe bagiye bandika kuri social media bavuga bati none badusuzuguje iki abanande urumva kandi muri abandande kujya gupfa kubona umundande wagiye mu gisirikare biragoye ikalara urumva ubundi bone kuvuga ngo bariga bamaze kuba abanyapolitike bitewe na bari abapari ku gahongya nabonye yatsindiye za rubero urumva banzangi ariko harakantu nahereje nshaka kukubaza kugira ngo be ministre muri Congo nuko babaye depite mi en fait kuba depite uwatowe n'abaturage nzangi yatowe muri mande ishize aba ministre sibyo gisaro nawe manzaru urumva paluku gahongya nawe nuko urumva noneho banzangi bose nakwibaze se kugira ngo uzabanze ube ministre no kubanza waba depite aho byacanze no ministre urabona iyo ari za ministeri yego perezida watsinze arazigabanya aragira ashyiraho abashaka
aravuga ati hari za ministere wenda tubare 15 ico gihe niwe ni unoma ariko wenda muri Kongo baravuga bati iyi ministere zabifite imutwa politiki zabifite ba ministere banaba urumva ubwiganze ngo majoro yanaye ariko none abadepite ushaka kwiyamamaza kugita icyawe wowe uza uru w'abaturage kandi perezida ntiyapfa kugukuraho hatagaragaye ikosa rifatika kandi iyo utsinze ufite amahirwe yo kuzongera kwiyamamaza ariko ministeri bashobora n'icyumweru kimwe bakakwirukana ntekereza ko ari uko nguko bimeze ariko wenda abize politike cyane kundusha bazabisobanura ya nibyo ahanga no tuba turi kureba tuvuga tuti ese mu byukuri ko abavuga urimo rw'ikinyarwanda abayintabwa urumva baba ba generali boss despo kwemo masoro sufita kazi ne ufita kazi ariko nyine nawe uramuzo baba mu nzego zitandukanye nta numwe uri kugaragara ku rutonde rw'uko akirimo Theo igihe cyaba kigeze kugira ngo abantu birwane uko dore ko noneho babashize mu gatebo kamwe twabivuze ejo atagize igikorwa tekereza kwigihe ari iki igihe ni iki kuko buriya abapfukuri muri Kinyarwanda aho tugeze uyu munsi ntabwo icyo bagikeneye ari imyanya bakeneye kubaho bakeneye ubutaka bakeneye kugira igihugu kuko isi navuga Kongo iyo ije hariya ikavuga ngo tutabafukuza tutabagira ni ukuvuga ko ni ukubaka uburenganzira bw'ibanze bwo kubaho icya kabiri iyo umuntu akwatse ubwo burenganzira bw'ibanze bwo kubaho iyo discrimination ayo madiskuru raciale tribal hekereza iyo ageze aho ngaho ni ukuvuga ko aba yarabuze imbaraga zo kukurimbura ari naho duvuga tutari ko iyi ni jenoside iri gukorwa hano hakurya sibyo uyu munsi rero niba uvuga utari ko ntugifite n'uburenganzira bwo kuba bwo gutorwa ufite uburenganzira bwo gutura ufite uburenganzira bwo gutura uburenganzira mu miyoborere ufite uburenganzira bwo gutora urumva ntufite n'ubwo kubaho ntufite n'ubwo kubaho cyo gihuri Rwanda sibyo n'ukwirwana kandi cyo M23 ari gukora sibyo n'ukwirwanaho n'iriya mitwe yindi muri sidi kivura bizi ba bamakanika kugira ngo bavuke na base matama ntabwo bavutse kubera ko bahembwaga make muri leta ubwo nuko babonaga buriya minembwe iyo bayireka ikaza gusenyuka uyu munsi bari kubirukana nta yandi mananiza hano si iwanyu kuko ugomba daboro kuba ufite iwanyu udafite iwanyu se uri kurwana ni ukwirwanaho numvise ngo n'abariya barundi bo muri plene nabo bahebuye babuze depite komanza urumva bitoroshye none ntabwo bizoroha nta nubwo bizoroha ikigaragara muri aya matora arimo akagambane habayemo kwihimura uhimana ni byinshi byinshi cyane ya Tshisekedi yaragiye abona baramusetse bagize gute uyu munsi afashe ingoma ataruhiye urumva ibindi yakora n'ibiki ariko nanone rege nakubwiye ngo Kongo iyobowe n'inda tumbo ni tumbo tu none se abo bose bari kwirukira kuyobora abadepite urumva bagiye guhindurika si ukuza birirwa bavugira Tshisekedi gusa no kujya kumushimagiza mu baturage icengeza amatwara idafatika itekereza ko ari cyo yabashiriyeho kuko abandi baraza mu nama bakamukontradiza ashaka rero bamukontradiza ashaka inkomamashi zimufasha gucengeza iriya nka biriya bitekerezo by'ababitakwira byo kumugaragariza ko
uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda ni mubi none ubiyebwiza ko umututsi n'ibindi bintu ariko none bose babashize mu gatebo kamwe nababajwe n'ikintu kimwe M23 kimara gufata bunagana twagiye urabyuka ko ari press conference yigeze kubayo noneho uriya muvugizi wa M23 ungirije Canisius Munyarugero aratubwiye ati muzenge kubereka muri immigration muri ofida muri DG ya bari bafite amaliste y'abakozi babo bakorera aho ngaho ntazina nari muri ikinyarwanda ryari ririmo habe n'umunyarwanda uvuga uruvuga urumwe rw'ikinyarwanda numwe wari urimo arangije aravuga ati dore igihugu tubamo ese ubu ngubu badufata nk'abantu yes urumva noneho dore n'ibyo bingi biri kugaruka birahindukiye biraje birigaragaje urumva ni kuvuga ngo niyo bajya muri province niyo babona ministeri ariko ntago bafata ibyemezo ubushize narabivuze ndavuga nti abantu bavuga urumwe rw'ikinyarwanda ntago abanyekongo bavuga urumwe rw'ikinyarwanda ntago bashobora kujya mu ki mu nzego zifata ibyemezo kandi noneho ni kuvuga ngo barafatirwa ibyemezo n'abantu muri Equateur bo muri Bandundu bo muri Matadi bo muri Kasai urumva nyamara hakaba mwe babaheza nguni bagiye bashukwa n'aba bategetsi bakomakomeye barimo abajenerali nka bamayanga na bamugabo barabashuka barabwira ati muze mujye kurwanya iki bene wanyu bashaka ubwo burenganzira bwa baharanira ubwo burenganzira bwa none uyu munsi niho buri wese atangiye kwibaza asigaye imyanya y'abasenateri asigaye aba provincial no kuno mama minister sibyo kare nibwo navuganaga na Kennedy turi ku diskita arangije aravuga ati niyo myanya yose cyakora niba kabyabaza abantu umwanya umwe cyangwa ibiri muri province n'uwa minister umwe nabwo ya minister itafite ikivuzo atari ko senateri nawe bazabona nta numwe iki gihugu kigishingira ku moko iki gihugu kigishingira kureba ku karere ku mazuru mu byukuri kiragana hehe buri uzarebe cyane ibihugu bihoramo intambara zishingiye ku moko nibyo biza mu myanya ya mbere mu bukene bwisi birimo Burundi birimo Kongo birimo South Sudan kandi ugasanga ni bya bihugu bikize umutungo kamere ariko umwanya wo kujya ku exploita ubukire bwabo bajya ku exploita ubugome bwabo tunabihuza ejo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yaravuze ngo afungwa ngo Afrika y'Amajyaruguru irakize oya Amajyaruguru yise arakize urumva noneho ibihugu by'amajyepfo birakennye kandi biriya bihugu ibyo bihugu bikennye nibyo bifite iki umutungo kamere nibyo byakagombye kuba bikeze kuruta ibyo byo mu majyaruguru urimo urabyumva yes ate se byatewe n'iki byatewe se sa nibi ngibi ntago wakwicara ureba kuzuru rya Theo ureba kuzuru rya Patrick ngwejo igihugu cyawe uzacyubake en plus umwera uva ibukuru gakwira hehe uca wakwiriye hose so nuvuga ngo yuri president ukumva yuko mu byukuri ureba kuzura ati runaka mbabwiza ukuri ko ntabwo icyo gihugu cyazigera gitera imbere ntibibaho gusa abanyekongo ikintu nababwira bikurikiranye ni n'uburyo atangiye kubaka system ntaho mugana ntaho kabisa kubaka kuri system nk'uko twabivuze ishingiye kuri discrimination umusingi we deja ni zero kabajya bishime banezerwe ariko se wibwira ko aba badepite bagiye batanga amasambu yabo na za ruswa zango sizini baraga ahaye umwanzi we abandi bari kurira shabarize nanyira numva ngiza gahinda uzikugurisha umutungo wawe wose imodoka inzu
ukagurisha ni nibiki byose kandi uko bari batanze rusuko kwa Deni ikadimarya kadim ako guverinere w'Kinshasa nawe ngo ntiyorohewe byamugendekeye ute se kandi byamugendekeye guverinere w'Kinshasa singuyo yitwa Jantini Ngwabira guverinere w'Kinshasa yirukanwe na ministre Peter Kazadi ministre w'umutekano yanze kuvaho uranyirukana wanye na imbwa umfite ububasha kibera muri Kongo kandi rero impamvu azana ubutesi bo baravukana bo baravukana banza bose nkwa baraturutse hirye voilà wibwira se ko uriya ntuza we acecetse nani Katumbi Katumbi yavuze ngo leta ya Tshisekedi irarutwa na MPR ya Mobutu sese mira iruta ndaho bihuri ayo jare mbango MPR na leta amani nara arukaze umva indirimbo za MPR mfite mu mutwe zo nazandika mu gitabo ya nubona kuri documentaire anga kuri YouTube ya niba fashe Tshisekedi irutwa na MPR Zempere ubyo twagiye kuyamamaza hitwe kwa Gitongo mu Minembwe ngo nari mu wa gatatu primaire nibwo uri ya Gitongo umwami wa groupement y'iwacu mu Minembwe nibwo j'étais en troisième primaire umva mayi twabyutse igicuku dutonda umurongo kuva mu Minembwe kugira aho kwa Gitongo ntabwo hari munsi y'amasaha atatu cyangwa twirirwa tubyina mubyina y'umupe umwana uri mu wa gatatu kongera nka viyo ngiyo ngatahi wacu kwigishigo byari ka inzara yari nyiciye mu nzu ari gare katwa mama ngo vyama vyote muzahire impere ya kwanza eka twabamaze gana iduka donde Dieu Manu iduka riherereye mu mujyi wa Rubavu afi isoko mu girwa gati Iduka iri ya Donde Dieu Manu urasanga ibikoresho bitandukanye ibikoresho birimo amateleviziyo ya rutura imashini zimesa gas cooker nibindi byinshi ya chuti zacu rero chuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose ibiganiro nakagaruka gusa icyo twifuza ni neza y'umuturage kugira ngo abaturage bamererwe neza abaturage bagubwe neza bagira umutekano kandi ibagira iterambere nawe nagire n'uruhare ku gihugu cyabo nagire n'uruhare ku butaka bw'iwabo gusa twebwe perezida wari we wese wabikora ntacyo twa dupfa nawe ariko udakoze ibiri mu nyungu z'abaturage tuzavuga tutasema siko biri erega witwa perezida kubera kufite abo perezida ya icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi reka tubashimire ndi wakoze merci beaucoup.